Uraho neza Rukundo, mutima ukeye uzira ikizinga, bwiza bwatatswe n'iyagutanaze, uwakwibarutse aragahorana Imana. Sinzi ko hari uwakumva ngo amenye amarangamutima yanjye, ahari yasobanukirwa akamenya neza aho nibera n'impamvu intera kuvuga ibi ngibi. Dore umutima wanjye warawutwaye, mba mu munyenga w'urwo wampaye, urantwara bishyira kera, numva nibera iyo ngiyo ahantu heza cyane, nko ku mpinga y'umusozi hateze neza bitangaje, hateye intebe y'igikundiro, kure cyane y'icyitwa imbeho, aho nicara ngasusuruka, umucyo ugakwira hose, umutima ugasendera ituze. Ubu ndatuje naratimaje, kuko nabonye umugenga, uyu nguyu umwe rukumbi, wuzuza ingingo zanjye, natera akikiriza, akuzuza interuro zanjye, akamenya intimba yanjye, na mbere y'uko mbivuga nkasanga byamutashyemo. None se Rukundo, ibi bintu uko numva bikomeza gufata intera, nkakomeza kuganzwa ntanazi intandaro, wambwiye uko byaje. Mama nshungurira udasumbwa, mugaba w'ingabo z'umutima wanjye, nyir'igitero giterana ubwuzu, watabara akavuga impundu. Twunguranye byinshi by'ingenzi, turaganira twimara ipfa, ariko ndumva narigenje, by'uyu munsi birandenze. Sinzi uko nakubwira uko byaje, nanjye narisanze uku nguku. Mvuge se igihe namaze ndwana intambara mu mutima, ngutekereza ijoro n'umunsi. Najyaga nkubona urenga, nkifuza kumenya aho ugiye, ngo wenda ahari ngusangeyo, nibwira ko kukubona byonyine byagaruye ituze n'umudendezo nabuze. Gusa nasanze nibeshya, igihe kinini nakubonaga, nasigaraga nyura muri byinshi. Nagerageje kukwikuramo, nakwima umwanya bikanga, nkakomeza kuganzwa n'ijwi, numva ari inyongorera, rimbwira ibyo kugukunda. Ariko nkabura aho mpera ngo nkubwire ibimbamo. Cyane ko no mu muco wacu, byo ntaho byabaye, ko umwari yatinyuka ngo ahangare uwo yihebeye, avuga ati ndagukunda. Ariko disi nkashira numva ntacyo mfite cyo gukora ngo nkumenyeshe ko nagukunze. Ahubwo umbabarire shenge, ntagaruka cyane mu byahise, nkagera aho nkakwishyuza igihe umutima wanjye wari waragize igisenzegeri. Oh, koko inzira ntibwira umugenzi. Nabonaga unyitegereza cyane, twahuza amaso ugaseka, simenye neza ikibihatse, ngo ntekereze ko ari ubwuzu, nkikeka nk'ufite inenge, nkasubirayo uko naje, ntanakubwiye icy'ingenza ngo hato utavaho ukambenga. Kumbi nawe aho wari uri, wahoraga urwana n'umutima, utekereza ku cyaduhuza. Umbabarire ku byabaye, sinarinzi icyo umutima wawe ukubwira. Nakubonaga nk'udasanzwe, nubwo wari ufite ubwitonzi, ntibyari byoroshye kukwegera. Narashidikanyaga cyane, nkibwira ko wamfata ukundi mu gihe utaramenya icyo nari ngambiriye. Oya, humura uri umuziranenge, mbere yanjye uri nta makemwa, nzi ko iyo bigenda n'ibyabyo. Ntibyari bikwiye ko duhura hatabanje imbaraga z'urukundo. Waje unsanga sinazuyaza, unyirosora ndi kubyuka, kuko nari narategereje, meze nk'ufite isezerano ntazi igihe rizasohorera. Ubu wankuye mu rusobe, mbona igisobanuro cy'ubuzima, urukundo rwo wampaye rwambereye nk'ikibibi cyiza cyane gihebuje, kizengurutse umutima wanjye. Sinabona icyo naguha ngo numve nkunejeje byuzuye, mpora ngusabira Imana y'umugingo wa byose, ngo izaguhe icyo ntaguhaye, kuko ari yo izi ibikunyura byose.